Rwanda itegeko nshinga ryemeza ko umuntu yemerewe nibura kurongora cyangwa se kurongorwa afite imyaka 21. Usanga inshuro nyinshi hari n'abantu usanga bakunda kwibaza imyaka 18 cyangwa se munsi yayo. Ntabwo benshi bakunda kuba gwenda byanabahira, ariko nyine itegeko nshinga niko ribivuga. Usibye ko mu Rwanda usanga ubukwe bwinshi bugiye butandukanye, umusore n'umukobwa usanga bwahuruje imbaga nyamwinshi y'abantu baje kugira nibura barebe uburyo ki bakwizihiza ibyo birori. Ubona ari ibintu biryoheye ijisho, ariko mu Rwanda hari ubukwe tutarigera tubona, bushobora kuba wenda tunaramutse tunanabubonye bwaba ari ubwa mbere. Ubwo bukwe n'ubw'ubukwe nibura bw'umukinnyi arongora cyangwa se akarongorwa n'umunyamakuru. Urugero wenda kuba nk'umunyamakuru wa siporo yarongorwa n'umukinnyi wa football cyangwa se wa ruhago hano mu Rwanda, ntabwo turigera tubibona. Ariko ndabona itsinda ry'abasore mwaje hano muri benshi, ndabona Rambere wabo. Inkuru iduteranije akanya, inkuru ishyushye ni iy'umukinnyi Migi n'umunyamakuru kuri Lemigo TV witwa Gisa Foster. Uyu ni umwe mu bakobwa babashe gufata iya mbere bajya gukora akazi k'ubunyamakuru noneho mu gice cya ruhago, bakavuga umupira n'imikino itandukanye. Ni ibintu tuzatumenyere, ni ibintu tutari tumenyere nyine hano mu Rwanda, nk'uko abantu benshi bakunda kuvuga bati burya hari ikintu cyiza ukabona ko gitunguranye. Yes, gitunguye abantu benshi. Ikintu cyanogwe ubundi Foster mubona iyo umureba akarama ubona ari umwana mwiza ntabwo wakeka ko aragira n'imyaka yo kubaka urugo. Ariko biratunguye kubona umukinnyi ahubwo wamunirwa agafana ari we bagiye kubaka urugo muri aka kanya. Ese Alfred, watangiye utubwira Migi ni muntu ki, ukatubwira n'uyu munyamakuru kazi Foster afite ubunararibonye buhe, kugira ngo n'abantu bakurikirana ikiganiro bamenye bati aba bantu bimeze bite bahuye bati. Ubundi wenda ku bantu batazi uyu musore Migi cyangwa se Mugiraneza Jean Baptiste, amazina ye nyakuri nayo ngayo, ni umwe mu basore navuga ngo muri ruhago nyarwanda yuvuze Mugiraneza Jean Baptiste uhita wumva ikipe y'igihugu Amavubi, ugahita unumva ndetse n'ikipe ya APR FC. Uyu musore yavutse ubundi mu itariki 25 z'ukwezi kwa karindwi 1988, avukira nyine muri Kigali, afite imyaka 26 y'amavuko. Yatangiye gukina ruhago cyangwa se atangira gukina mu ikipe ya Kivu Sport. Mu ikipe ya Kivu Sport ahangaha yatangiye mu mwaka w'2003, aza kwivamo mu mwaka w'2006, gutyo aho yaje guterekeza mu ikipe ya APR FC ayerekeza mu mwaka w'2007. Ageze mu ikipe ya APR FC yatangiye gukina nyine nk'umuntu wabigize umwuga, noneho bitangira no kumubeshaho. Uyu musore ntabwo yaje kuma mu ikipe ya APR FC gusa wenda ngo abe ariho akarago ke gahora, no mu ikipe y'igihugu atangiye kugenda agirirwa icyizere, agenda ahamagarwa. Uyu munsi wa none turabona ko umusore Migi yuvuze Migi uhita wumva umusore wakuriye mu Rwanda, ni izina riremereye. Navuga ngo ni rimwe mu mazina hano mu Rwanda muri ruhago nyarwanda. Bica ku ruhande ni umwe mu bikubuye mu bukene bakoresheje Imana. Ukameze neza. Reka tujye kuri Foster nawe kuri ubu ngubu ari kugaragara kuri Lemigo TV. Ese hari ahandi yari yarakoze? Uyu Kiza Foster nk'uko nawe yagiye abidutangara cyangwa se nk'uko yabitangarije Hollywood Star, yavuze ko cyangwa se mu ijwi rye, mu magambo ye, yavuze ko ubundi we yatangira kuri Voice of America, atangira gukora ibintu bijyanye n'ibiganiro, aza kuva kuri Voice of America ajya ku buntu butangaje, aho yakozeho imyaka ine yose avuye ku buntu, ariko yakoraga ku buntu ananabivanga n'icyo kiganiro akoraga kuri Voice of America. Aza kuva ku buntu butangaje abona akazi nyine kuri Lemigo. Ariko abantu benshi bashobora kwibaza ati se ubundi uyu mukobwa afite amashuri angana iki? Yize muri KIST, yiga ibintu bya chemistry, ntabwo byaje kumuhira, yaje guhita ajya kwiga noneho ibintu bya journalism cyangwa ibintu bijyanye na media, aho yabyize muri Media Center amaramo imyaka ibiri yose. Nyuma y'iyo myaka ibiri nyine urabona ko aribyo n'umunsi bimubeshejeho, niko akazi ari gukora. Kiza Foster ukuntu batamuzi wenda ni umukobwa ujya kuba ntabwo ari muremure cyane, unanutse umubonye ugira ngo ni umwana muto, ndi kubisubiraho cyane kumenya n'imyaka ye. Kiza Foster nyine ni inzobe hano, nkabona rwose ni umwana mbona ukiri bashobora kuba bamaze igihe bakundana, kuko nk'uko amafoto turi kugenda tubibona aha ngaha bari yaramusanze mu kibuga hagati. Ni n'ikintu gitangaje. Ariko kuri iyi foto ikintu kimwe navugaho, twagerageje kuvugana n'uyu mukobwa tumubaza uti se ibi ntabwo bishobora kuba wenda byavanga akazi kawe cyangwa bishobora kukwangiririza kariyeri yawe y'ubunyamakuru kuba uri umugore w'umukinnyi? Mu magambo ye anasubiza neza cyane ati njye mbona ibingibi nta namwe bihuriye, ndi umunyamakuru mba ndi mu kazi kanjye nabo bari mu kazi ka ruhago. Nuvuga ngo kumusanga mu kibuga, Kiza Foster aba afite kamera ku kibuga, aba afite rekoda, yamusanze rero agahita amuhobera. Ubwo nuvuga ngo umunyamakuru arabanza akaburambika akajya kujura indiri yo negenda y'umudamu isebyira arimo abamo arisi y'umugore w'umugabo arisi y'umunyamakuru akagerageza kubihuza nk'umuntu mukuru.
aha ngaha rero naho turabona urukundo rwawe rwagiye rutera imbere ariko aho ngaho urabona ko yari yamusuye rugo aho ari inyuma uri kwambika bari ufite imishinga bafite imishinga ibyo byose gushakana ngo bahite babyarira ameze ari ngo tubona ibyo byose bamaze igihe bakundana aha ngaha turabona n'iminsi mikuru yagiye ikora kandi aho ari kwambika bagiye rushinga imizi ibintu urabibona gute yagiye amutungura akamwira urukundo ntabwo ari rwa rukundo rw'amagambo urukundo rwawe rwagiye rugaragara mu bikorwa biragaragara ko urugo rwawe rutazasenyuka vuba nk'ibyo turi kumva hanga iki kintu twari tukizi ahantu hamwe tukizi ku mukinnyikazi yasi niwe wafashe umukobwa nawe akavuga ati ndakurongo yari umukobwa w'umunyamakuru icyo gihe kazi yasi byanamukururiye ibibazo kuko kazi yasi yatsinzwe igitego baravuga ngo yari yaranganiye umunyamakuru kazi tuvuga tugerageza mu buso bwawe anga batari abana kazi yasi bari baratiretanye imbere anga bari batari abana kazi yasi ahubwo byavuzwe ko yarangariraga iyi foto ubundi ni yo mu gikombe cy'isi cya 2010 muri Afurika y'Epfo ahangaha byanaje no gutungura abantu benshi uyu musore yaje kujya mu kibuga aho bera umukobwa imbere y'amakamera imbere y'imbaga y'abantu bari baje kureba igikombe cy'isi arangije amukubita kamera amusomye isi abanyamakuru bajye batandukanye nabo baricara nk'uko twicaye inteko iraterera ati ibintu kazi yasi yakoze ni ibiki nuvuga ngo byari ibintu bitamenyerewe kubona umunyamakuru wa sport en plus aza kuhoberana n'umukinnyi agatangira kwinjiza abantu mu bindi bitekerezo ese ntabwo uyu munyamakuru inkuru yagendaga avuga kuri uyu mukinnyi zabaga nibura ziri kuganisha ku rukundo rwabo cyane cyane afite ibyo ashaka guhisha ariko cyo twabajije kiza Foster ari solide yabayeho ngo uno munyamakuru yaragiye aravuga ngo iyi ni televiziyo kazi yasi ushobora ibyo ushaka zatire mu minsi zayo reka tujye rero ku bukwe bwabo ubukwe ngo buri ryari ubukwe nyine bwabo nk'uko twamaze kubona kuri invitation yabo urumva ko bamaze gutangira gutumira abantu ubukwe bwabo buri ku itariki 7 z'ukwezi kwa kabiri nibwo mijya agomba kuzava mu gusore cyangwa se gusezerera ubuseribateri agashakana na Kiza Foster ese akabazo k'amatsi nkawe bakurikiranye iby'urukundo rwabo gerageza kubyinjiramo cyane nabonye warabyinjiyemo ivuzo ubona bamaranye igihe kingana gute Miji n'uyu mukobwa twagerageje wenda kuganira nawe kugira ngo atubwire wenda igihe yaba yaramwe atari ibyo mwaganiriye wowe wabikurikiranye ibibondo bari bamaze igihe kirekire kuko ubukwe bwabo nk'uko Rambero wari ubivuze bagendaga babishifting ugasanga wenda Miji aravuze ngo ukumva nyine biri kuvugwa ko bashobora kuba bagiye gushakana ariko ukazategereza ubukwe ukazategereza invitation natwe twikundira kujya kunywa tugategereza tugaheba no bitangira kuvuga ko wenda ubukwe bwabo cyangwa se iyi Maria Jean bijya bitakibaye umuhungi mwiza cyane nibwo abantu benshi batangiye kugenda babigaruka ati ubukwe ati ubukwe bushobora kuba butakibaye nyuma nigiyaje gukuraho ibihuha ubwo iki kiganiro nashi kugikora kuri Radio 10 ndabyibuka ku ntangiriro ya kuno y'uno mwaka ikiganiro cya mbere yarakoze muri uno mwaka 2015 yahise atangaza uti noneho nk'uyu abantu mu rujijo ku itariki 7 z'ukwezi kwa kabiri ubu ndabandi umugabo twasoza rero tumwifuriza urugo ruhire n'imyiteguro myiza yo gukwe mu gihe twavugana na Foster amajwi dushobora kubumvisha nayo yatubwiraga ko batangiye imyiteguro tubwira bati ibintu bimeze neza rero reka natwe tubifurize imyiteguro myiza no kuzagira urugo ruhire kuri Foster agiye gushaka n'umustari kandi abarinzi abastari bakunda akenshi na kenshi bakunze kuba bagenda kubakobwa benshi cyangwa se abakobwa benshi abikana inyuma yabo ese Foster we nta kibazo yari afite igihe njye nkurikije ubuhamya bwa Migi ni umwe mu basore navuga ngo hano mu Rwanda bakunze kugaragaza ikintu kijyanye na discipline urabyumva kuva uyu Migi yatangira ruhago ye muri 2003 ni umwe mu basore bategeze bavugirwa mu tubare cyangwa se numve ngo hari ibintu biri kumuvugwaho nk'uko ngo tuherutse kubona uyu musore Raju bamaze gupostinga ibintu ariko ibintu by'ibitabi nk'uko twagiye tubona uriya musore wakina muri APR ejo banirukanye atambuka imbere ya tribune mu gikombe cyo muvunye murabyibuka ubwo yatambukaga imbere y'abayobozi bose atengase umwana w'umukobwa gutya mu kaboko Migi ntabwo bigeze bimubaho ni ukuvuga ngo uwo byabayeho bikamubaho gutyo mu kibuga niwe yagiye kugira gute gushakana nawe ni ukuvuga ngo inkuru ye ntabwo burya umuntu uko yatangiye yes uko umuntu yatangiye nibyo bita binakwereka uburyo ashobora kuzasoza ni ukuvuga ngo niba yaratangiye neza agaragaza ko ari umwana mwiza agaragaza ko ari umusore ufite imico myiza y'indobanure niwe ndabona imico myiza y'indobanure azanayigumana imbere ya kimwe nkunganiye gatoya twanagerageje kubibazaho Foster ikintu yadusubije yahaye
Gaspabandi wakobwa yagize ndagusubiza. Kubaje uti kabashobora kwirukanwa n'abakobwa benshi no mustari. Yagize cyane musubiza. Okay. Mbo ngaho wenda tukisabira ikintu kimwe ari nacyo cyanyuma. Gira ikintu wabwira abakobwa bose batekerezaga kuri miki. Amen. Okay, hari indirimbo rero ivuga ngo muraberanye. Nanjye ndabona wowe na Migi muberanye. Kandi hillwoodstar.com twese tubifurije ubukwe buhire, itariki zirindwi zizaguhire. Mubaza nyine kuri no nkuriye na Migi ati ese abakobwa bababwira iki? Yahise bakurira inzira ku murima. Arababwira ngo umukobwa wariwe wese wari ufite igitekerezo kuri Mugiraneza Jean Baptiste Migi. Agira gute? Asubiza neza. Mukindi ngo binarebye nabi nagira gute? Aí só que o Zé André foi a babá ser engo, no curita, no curita na onde é o The Top Story, meu top que vi o músico que eu ganhei, na Gisa Foster, na coisa que eu vou andar.